ntago babashije kunshyira munyuza muri ecography kugira ngo baburebe umwana uko ameze bwarinze bucya njyewe ndi gutabaza cyane mvuga ngo muntabare muntabare kimwe mu bintu bigora ababyeyi cyane harimo kubyara ibi bikaba umwihariko iyo bigeze ku babyeyi b'abagore kuko banyura mu buribwe bwinshi cyane mu gihe cyo kwibaruka aha ntibiba byoroshye kuko hari n'abahasiga ubuzima cyangwa bakahahurira n'ubumuga bukomeye cyane ibi nibyo byabaye kuri Ivan umwana w'umuhungu w'imyaka 13 nyuma yo kuvukana umunaniro mwinshi bigatuma amugara ingingo ndetse no mu mutwe tukigera aho Ivan ari twakikaga ko ari uruhinja rukiri ruto bitewe n'uburyo umubiri we wegeranye ndetse n'ingingo ze amaboko n'amaguru byikunje kuko bitabasha kurambuka ni ibintu biteye agahinda ndetse bibabaje cyane ubwo twahageraga twese agahinda katwishe nubwo umubonye wakeka ko ari umwana muto Ivan yujuje imyaka 13 ni imfura y'ababyeyi be akaba ari nawe muhungu bafite mu bana batatu babyaye amazina yanjye nitwa Mugwaneza Josiane umwana urwaye twamurebye aranarimbye yitwa ndewe yitwa Nkomeza God Ivan Ivan afite imyaka ingahe agize imyaka 13 yavutse muri 2007 hanyuma uburwayi bwiwe bimeze gute byatangiye gute byagenze gute kugeza tubwire ko bimeze mutwite yari muzima kuko nagiye nyura mu cyuma cyabugenewe cyo kureba ko umwana ameze mu nda y'umubyeyi yego nanyuze mu cyuma inshuro ebyiri itariki zo kubyara zigeze ibise byaramfashe njya kwa muganga ngera kwa muganga numva ndi muzima nawe n'umwana ari muzima numva kina haje kuvuka ikibazo rero cyuko yatinze kuvuka kuri uwo mugoroba nageze kwa muganga aho bita Kigali Military Hospital ikanombe ku kigo cya gisirikare niho nabashije kwerekera mu gihe nari mfashwe n'ibise nabonye ko habayeho ikibazo cyo kudakurikiranwa neza kubera ko nageze kwa muganga muri uwo mugoroba igicuku cyose ndara mfite ibimenyetso byo kubyara bwarenze bucya mbona nta kintu abaganga bari kumfasha abambazaga bambwiraga abaganga barambwiraga bati ubwo umubyeyi agiye kubyara bwa mbere niyo mpamvu abari gutaka cyane cyakora nabonaga nta bikoresho bihagije bari bafite kuko bashyiraga ku nda yanjye icyumvirizo gusa ntago babashije kunshyira munyuza muri ecography kugira ngo baburebe umwana uko ameze bwarinze bucya njyewe ndi gutabaza cyane mvuga ngo muntabare muntabare mbasabye transferi ngo banyimurire ku kindi kigo barambwira bati nta kibazo ufite uri bubyare neza byageze ku manywa rero mu masaa 5 ndaremba cyane numvaga ngiye gupfa bari bataramfasha nibwo bavuze ngo ninze ndebe barebe bamaze kungeza hariya barebye bakizeho icyumvirizo bumva umwana nta mutima n'ukibasha gutera bahita bambwira ngo ningumaho bajya kureba umuntu wo kumbaga basanga hari umuganga umwe wenyine ugomba kubaga basanga yatangiye undi mubyeyi barambwira ngo nintegereze barankorera ruko bamurangije byarangiye rero wa muganga yagiye kuza asanga nabyaye nibyaje umwana
yamaze kuvuka yasanze umwana yavutse noneho bumva umutima uracyatera ariko umwana ntago yigeze arira kwa kuduruhinja rusarukaita rurira ntago byabayeho banshyize hariya n'undi mwana bamujyana aho bamukurikirana kugira ngo barebe ko yarira haciyeho amasaha ageze kuri atandatu umwana atararira aho bamaze kumuterera imiti nibwo yaje kurira muri iryo joro ndongera ndaharara yarize urumva muri kumwe oya bari bamujyanye mu kindi cyumba iryo joro aho amaze kurira baramungaruriye barambwira ngo yavutse ananiwe ngo biri buze gushira bwakeye umwana yenda gupfa bahita banyohereza ku bindi bitaro rwa Faisal ngezeyo abaganga bahita banyakira batangira kunyitaho kubera ko twaje kwahageza ari urgence noneho icyo nabonye nuko abaganga bari duherekeje na ambulance bikanombe twinjiye muri wa Faisal bo bahita babwira ambulance bahita bagenda abaganga basubiye inyuma rubaro wa Faisal kureba abaganga baduherekeje ngo babaze uko byagenze turababura dutangira kubibabwira ku munwa gusa uko byagenze nta muganga uhari wo kubisobanura biratuyobera ko njyewe nari ndembye cyane hafi gupfa bahita baduhereza ibitaro barakurikirana umwana nanjye barankurikirana nyuma y'amezi mwabashije kubisobanura neza nk'uko byari byagenze wenda twabashije kubisobanura neza umenye nari mufite nkurikije ko mwabibonye twari nari nabibonye neza nabasobanuriye uko byagenze kuko nahageze ari ku mugoroba igicuku cyose ndara ndibwa mfite ibimenyetso byo kubyara byo kuba wenda nakabazwe muri iryo joro urinda bucya bakivuga ngo uyu mubyeyi ngo ari gutaka cyane kandi ngo yari bubyare neza birinda bigera ku manywa saa tanu z'undi munsi abari bwo bavuga ngo uyu mubyeyi ngo umwana ngo ntago tukiri kumwumva ngo birashoboka ko ngo ntiyongere kugenda ngo bashake umuntu wo kumubaga bagiye kumushaka uwo kumbaga basanga afite undi hanyuma abaganga ba Faisal bamaze kumva uko byakugendekeye babamariye iki bahise bita mu gukurikirana umwana cyane kugira ngo barebe ko bamutabara ntago bahise bita ku byabaye icyo gihe bahise bambwira ko umwana ngo yari afite inzara nyinshi ngo nicyo cyari kigiye kumwica ngo yaragiye kugwa muri koma kubera ko yagize inzara nyinshi icyo nabonye akimara kuvuka i Kanombe bashatse umutsi wo kumutera imiti kugira ngo bamurukishe amazi yo mu nda umwana ngo yari yasomaguye noneho bamuteye imiti yo kumurukisha baramurutsa cyane umwana atakaza imyunyugugu yose imushiramo noneho bamaze kubikora umwana nibwo yabonye kurira amaze kurira ntabwo yabashije ntabwo babashije kumuha ibyongera kumugarurira ubuyanja ubuzima nabyo biba bihari kandi bahise bamunzanira bamuryamisha uruhande barambwira ngo njye mushyira ku ibere ngo gahoro ngo nukubera umunaniro ngo biri buze gushira iryo joro nabwo naraye mbahamagara nti muze murebe umwana ameze nabi utunwa twumye muze mu ndebere bakambwira bati n'ubwoba mufite ngo nukubera ko ngo yavutse ananiwe ngo biraza gushira byageze mu gitondo nkomeje kubahamagara bari barayizamu bambwira ko ngo noneho ngo babonye ngo umwana ngo arembye cyane ngo nishake amashereka muri icyo gitondo kandi umwana yarata umwana ni uzibura ibere ntago umwana yari muzima ntago yari yabashe kurifata ngo arikurure ribashe kuzibuka banyatsa amashereka nyabuze ntangira njya muri dushe ngira ngo bampa amazi ashyushye nkanda amabere ndebe ko amashereka yaza ndayabura navuye muri dushe bambwira ngo umwana agiye gupfa bahita baduha transferi yo kujya ahandi
ariko igicuku cyose nabonye ko hari habayeho uburangare. Hanyuma wowe ku ruhande rwawe nk'umubyeyi wari wabyaye muri ubwo buryo buruhije hari umize ute? Njyewe nari nababaye cyane, imitsi yose, ingingo zose zari zavunaguritse, numvaga nanjye ndi umurambo. Hanyuma wenda bamaze kubona icyo kibazo k'umwana, wenda ari inzara nyinshi, hari icyo babashije kumukorera wenda ku buryo byabashije kumufasha icyo gihe? Bambwiye ko bamuhaye serumu eshatu zikurikiranyije bihutisha, ku ya kane no ku ya gatanu nibwo basubiye inyuma bagaruka kumbaza ikibazo twahuye nacyo. Baratubwira ngo umwana yarishwe n'inzara, noneho batangira kumukurikirana gake gake, serumu batangiye kugendesha gake gake, nibwo babashije kuza kumbaza uko byagenze, basanga abaganga bagiye bakubasobanurira uko nari nabibonye nubwo nari ndembye meze gutyo. Mwahamaze igihe kingana gute mu bitaro bya Ruwa Faisal? Iminsi itandatu twayimaze, umwana barimo kumugerageza bisanzwe, aza kuremba amera nk'ugiye muri koma, bahita bamushyira muri Suez Intensive, ahamara iminsi igera kuri itandatu, ni ukuvuga ngo twahamaze iminsi 13 yuzuye, ari uko umwana yongeye kugarura ubuzima, atangiye kumenya konka, kuko yabashije kwiyonkera ku giti cye nyuma y'iyo minsi 13 mbere bamugaburiraga muri sonde amashereka. Umwavuye aho ngaho umwana ubona yabaye muzima? Ku bwanjye nabonaga umwana ari muzima, ko yasaga neza cyane. Hanyuma wenda kuri ubu ngubu umurebye nyine ubona ko arembye koko, afite ikibazo kandi kigaragarira amaso, ni ryari watangiye kubona ko umwana ibibazo yagize avuka ari byo bishobora kuba byakomeje kumugiraho ingaruka? Nyuma y'uko kwezi nahise mbibona, kubera ko umwana iyo akivuka atangira guhita amenya gufata ibere no konka. Kuva bakimumpereza ngo mutahane, yonkaga ari uko maze kumucomeka ibere, ntarari mucomeka nago ubwe yabashaga, wabonaga ko arikeneye ariko atabasha, ndi mwegereje atabasha kurifata ngo arikomeze. Byansabaga ko nicara nkamwonsa, hanyuma yamara kurifata neza akaba ari gukomeza konka, kubera inzara yahitaga akomeza, nkabyumva ko ari konka neza. Buri gihe mbega naramufashaga, ntago yiyubikaga inda, kwa kundi uruhinja rwiyubika. Mu mezi abiri ntago umwana yiyubikaga inda. Mu mezi atatu nabonaga ko umwana ataratangira kugira icyo yimarira. Mu mezi ane ubona nyine adakura, yarakuraga mu gihagararo, yanasaga neza cyane, ariko kuba akaboko ke yagafatisha cyangwa se ngo yinyagambure, wabonaga ko bidakunda. Kugeza mu mezi ane n'igice nibwo natangiye gushaka abaganga baciriritse, kubera ubushobozi bukeya nari mfite, baciriritse bo kumukoresha imyitozo kugira ngo amenye kwicara, ko bambwiraga ko ashobora kuba ari umwana munini wiremerera, atabasha ashobora kuzagera akazabikora. Ubonaga ari munini nawe? Ntago yari akabije, rwari uruhinja gusa rushimishije rusa neza, ntago nabibonaga ko rukabije. Ubwo icyo gihe cyo kwicara cyari cyageze, ubona byakererewe? Yego. Ni umwana umaze imyaka 13 avutse, ariko ubuzima bwe bwose ni mu rugo. Kurya ni ibintu bigorana cyane, kuko atabasha kurya ibiryo bisanzwe nk'iby'abantu bose bashobora kurya ku myaka nk'iyo afite, ahubwo bisaba ibiryo byoroshye cyane, ndetse bakabinomba bakabyegeranya, ndetse bikaba byorohereye kugira ngo abashe kubitamira ndetse no kubimira. Nubwo ameze gutya ariko ni umwana ugaragaza kugira ubushake bwo kurya cyane, kuko ibyo umuhaye abyakira. Ikibazo gikomeye ashobora guhura nacyo ni uko yabona cyangwa se agahabwa ibikomeye cyane atabasha gukanja.
gutya umubyeyi we agaragaza ko byatewe no kubura ubuvuzi umwana yari akeneye, kuko abaganga bamubwiye ko aramutse ahuye n'inzobere mu kugorora imitsi umwana yabasha kurambuka neza. Uyu mubyeyi avuga ko kubura ubushobozi buhagije bwo kuvuza umwana bitewe n'amikoro y'umuryango aribyo byatumye akomeza kuremba kugeza abaye uko ameze ubu, kuko ubuvuzi akenera buhenze cyane ku rwego batabasha kwigondera. Ikibazo cyakomeje kugenda kizamuka gahoro gahoro. Aho ngaho wari wamujyanye we ngo bamufashe kuba yakwicara ntacyo byatanze? Nabonaga ko hari icyo bizatanga ariko ubushobozi bukeya nahuraga nabwo nibwo bwakomezaga kumbera imbogamizi, kuko byansabaga aho ngenda na moto bikansaba aho ngenda muri bisi inshuro nk'ebyiri, nkabona mbega urugendo n'urirurerure amikora akaba makeya n'inyuma mu muryango bikaba bitameze neza, nkabikora igihe gitoya byageraho bikananira nkaba mparitse nkaba ndi gutekereza cyangwa se guhigahiga ngo ndebe uburyo nazongera kuzabona bwo kongera kumusubiza mu myitozo. Muri icyo gihe bikaba birahagaze. Icyo gihe umujyanayo wabonye byaratanze iki? Hari icyo byari byaratanze, kuko umwana hari amafoto ye mfite, hari aho umwana bigeze nigeze mukoreshereza intebe yo kwicaramo imwigisha kwicara ifite n'ameza ashobora gukinishirizaho intoki. Ariko uko umwana yakuraga igihagararo cye cyagendaga kiruta ya ntebe, noneho ugasanga ko bisaba gukomeza uko akura agomba gukomeza gukurikiranwa ya ntebe birangira mbonye ko nta musaruro impaye. Ariko nabwo byansabaga ko nagombaga kujya njya kwa muganga buri munsi ubushobozi bukagenda bumbuza kumukoreshereza iyo myitozo yari akenewe ye kugira ngo abashe kumenya kwicara, abashe kumenya guhaguruka, abashe kumenya n'indi mirimo n'utundi tuntu tumwerekeyeho umuntu umwana muto abasha kwimarira. Hanyuma kwicara guhaguruka ntabwo yigeze ku myaka 13 ngo bafite ntabwo yigeze abasha kwicara cyangwa ngo ahaguruke ubwe ku giti cye ntabwo yigeze abasha kubimenya. Njyewe ninjye namufataga amaboko nkamwizanishaho gutya mwigisha muteresha intambwe nkabona ko aribwo abashije kubikora nabwo gahoro. Nubwo ngo no kwicara nuko wenda yabaga yicaye ku kintu kimufata atabashaga kugwa? Yego, iyo namwicazaga mu ntebe yegeranye nafataga ibitambaro nkamuzirika mu mugongo no mu gatuza kugira ngo mwicaze atabasha kuba yaregeka. Hanyuma iyo wamujyanaga kwa muganga wabonaga bamufasha gute, mu buhe buryo, niki bamumariraga? Bamwigishaga barabanzaga bakamugorora ingingo bakamumasa barangiza bakamushyira mu mamashini amufasha gukoresha amaboko, bakamushyira no mu ntebe zituma umugongo uko wema, bakamwigisha no kugenda gutyo gutyo, niyo myitozo bagendaga basimburanye. Hanyuma abo baganga bamukoreraga iyo myitozo ntago baba baramupimye bakubwira ikibazo umwana afite cyangwa icyateye kumera gutyo? Urugingo rushobora kuba rwarangiritse bambwiraga ko byaturutse mu bwonko bigakomezanya n'ingingo zose. Yego. Hanyuma bakubwiraga ko umwana akomeje kwitabwaho muri ubwo buryo byatanguye umusaruro? Bambwiraga ko umwana ashobora kumenya kugenda niyo atagenda neza, ariko akamenya kugenda akabasha no kumenya gukora akagira utuntu akora tumwerekeyeho, kuko ibintu bigenda biza gahoro gahoro. Hanyuma bakubwiraga ko byatwara igihe kingana gute cyangwa se ubushobozi bungana gute wenda kugira ngo ibyo babashe ko babimukorera bigende neza? Ntago bavugaga igihe runaka, bavugaga ko ari ibintu bihoraho
bigomba guhoraho kugira ngo biza gake gake utavuga ngo bihaye igihe runaka. Ako ukurikije uko wagenda kubibona wenda ubona umusaruro bitanga muri icyo gihe wabaga bashije kumugezayo, wabonaga koko bishoboka? Yego, nabonaga bishoboka. Hanyuma umwana uko twamubonye ubu ngubu ubona ko yasubiye inyuma, niba ari ugusubira inyuma cyangwa se ararembye cyane, byatangiye ibyari kugira ngo arembe nabi bigeze hariya? Uko imyaka igenda ihita indikaza niko ubushobozi bwanjye bwo kumwitaho bwagendaga busubira inyuma, kuko mu gihe cye cyo kuremba cyane cyangwa gusubira inyuma cyane ni muri cyagiye nagiye mfata cyo kuba umuryango utameze neza na ubwe ntabasha kumuha ibikwiriye, noneho bikaba ngombwa ko musiga nkajya kure yaho y'urugo kugira ngo njye gushakisha imibereho. Ubwo rero muri icyo gihe niba mfashe igihe cy'ukwezi kugira ngo nzabashe guhembwa cyo kuba ntari kumwe nawe, iyo namusigiraga abandi bantu batari njyewe nk'umubyeyi ntago babashaga kumufasha. Ubwo rero uko nabasangaga bamufashije uko nariyakiraga, kubera ko nabonaga ko mbega ari nyiri umubyeyi, nabonaga umwana ari uwa nyirawe, nta wundi muntu wamufasha nk'uko nagombaga kumufasha, nuko byagiye bigenda. Hari abo wagiye umusigira bakamufata nabi, wagaruka ugasanga kuko hari ingaruka byageze ku mwana? Yego, hari ingaruka zamubayeho. Igihe kimwe namusigiye umusima ubona umukobwa nari mfite icyo gihe, noneho aza kumuterura nabi akaboko kavunikamo ibice bitatu, ntiyabasha no kubimbwira. Amagufa niyo yavunitse? Amagufa yavunikiyemo gatatu ntabizi, mara iminsi itatu umwana arira narayobewe ikibazo yagize, ariko nabonaga akantu kabyimbye hano nkagira ngo ni ikibyimba kiriho, noneho icyo kibyimba ngerageza gushaka imiti muri farumasi yo kugisiga no kumuha imiti yo kumunywa kugira ngo icyo kibyimba kigende aho kugira ngo akire. Nkabona ko arushaho kuribwa cyane, bituma mujyana kwa muganga mbereka ahari ikibazo, mbasaba ko bamunyuza mu cyuma basanga igufa ryavunitsemo gatatu, basanze ari imvune atari ikibyimba. Nuko ngira amahirwe baramuvura mbona arakize. Ahitakiraho neza? Ho harakize. Yego, habaye ntago habaye neza cyane, kubera ko abaganga barambwiye bati uyu mwana ararwaye, kuguma kuhababaza cyane si byiza. Mbega uko hakize, nabonye baragerageje harakize, ariko mbona hari hakeneye nyine gukomeza kwitabwaho. Bivuze ko amagufa ye nayo ntagakomeye cyane? Amagufa ye ntabwo akomeye cyane. Mbega ashobora kuvunwa kuvunika mu gihe cyose ataba yitaweho cyangwa se yacunzwe neza? Yego, umuntu ashobora kumufata nabi akavunika. Ibyo se byo kwa muganga bakubwiye ko bashobora kuba babivura cyangwa wari ubizi ko ariko bimeze? Ntabwo ariko nari mbizi. Bambwiye ko hariho imiti yongere imyunyu ngugu mu magufa kugira ngo abashe gukomera, ariko ubwo bushobozi ntago nabashe kububona bwo gukomeza kumukurikirana. Hanyuma akaguru ke nabonye kigonze, niko yavutse karakaguru kaje kameze? Oya, ntabwo ariko ka yavutse ameze, akaguru ke kari kazima kagororotse neza. Habayeho kuba njye ubwanjye nari ndimo kumwoza mu ibasi, noneho hari ukuntu yakiniyemo arambura akaguru gutya, noneho umwana akarambuye nabi numva karakonyotse mu ibasi.
Shobora kuba wenda yaribase yegeranye ikintu ariko nari nsanzwe nyimwogerezamo we yarambuye akaguru akarambura nabi sinabimenya Ntanubwo yakubise ku gikuta nimwibase gusa nimwibase ariko icyo naje kumenya hariho umwana wari waramukiniye iruhande ngo amwituraho ariko sinabimenya ko ari ikibazo yari yaragize nanone bivuze ko yasanzwe harimo n'umwundi gikomeye niko birashoboka hanyuma kwigonda byaje gute nyuma yo kuvuna kwigonda namuvurije ku bitaro bimwe bamushyiraho igisima kuko igufa ryari ryatanye burundu noneho bashyizeho igisima barakizamura bakigeza hano noneho akaguru aho kacikiye nkuko bavuye akaboko niko bari bagerageje kumuvura n'akaguru nyuma y'ukwezi bakuyeho igisima basanga ntikakize noneho banyohereza ku bindi bitaro ibindi bitaro izo ngendo zitandukanye umwana umeze kuriya ntago abasha kugenda ntago abasha kumugendana n'amaguru ntabasha kumuheka mu mugongo ntabasha kumugendana n'amaguru ngo ugere yujya kumutegana moto ni ibintu bigoye umuntu kumufata nyine ndambya noneho moto ikagenda ariko ni ibintu biba bigoye kandi binahenze no kumugendana mu modoka ntago ubasha kumujyana mu modoka yatwegerane icyo gihe banyohereje kuri ibindi bitaro noneho bamparande vimwe ndayikora baramuvura umushyiraho ikindi gisima ariko nanone igisima bakigarukiriza hepfo gatoya yivi noneho cya gisima aho igufa ryavunikiye muteruye kugira ngo dutahe mu rugo cya gisima uburemere bwo hepfo ukajya buzengurutsa rya gufa aho ryavunikiye umwana namutashyanye arira ataka urugendo rwose buracya ndongera musubiza kwa muganga kwereka ikibazo kihari nanone barongera barambwira ngo nibo bavura icyo singiye uvura murwaza niko bambwiye icyo gihe nacyo nagize ingorane z'uko aho bari banyohereje bwa kabiri ari hahandi yavukiye ariko ntago ari abaganga bamwe n'undi muganga nari mpuye nawe ndamubwira nti iki kisima mwamushyiriyeho kiraremereye gikaraga igufa aho ryavunikiye kikarizengurutsa yego nayibonaga mbaririra mu maso ibishoboka barambwira bati madamu ihanagure numara guceceka twongere tugusobanurire uko bimeze barambwira bati nyuma y'ibyumweru birari guzagaruka wongere usubirane y'umwana urwo rugendo rwarangoye umwana namurije moto ndongera ndataha arira ibyumweru kirashira ibyumweru bibiri bishize yarandevu ndongera mujyanayo kubw'amahirwe nagize amahirwe barongera bakuraho cya gisima bashyizeho kwa kundi nababwiraga ko nta musaruro bizatanga koko dusanga nta musaruro byatanze bagikuyeho umwana araruhuka amaze kuruhuka uko guhindukira kumutaha kumuryamisha mu rugo bari bambwiye ngo ngaruke nyuma y'iminsi itatu kuyindi randevu ngo bongere ngo bamuvure bundi bushyashya izo nshuro nari ngiyeyo mbona nta musaruro byatanze byatumye mbona umwana muryamishije mu rugo atuje afite amahoro umwana ubushobozi kongera gukora izo ngendo nta bitaro ntaki ndavuga nti umwana ngiye kumuryamisha mu rugo byose ni hahandi mukurikiranire mu rugo ndeke kumunyeganyeza ndeke no kongera kumusohora hanze kubera ko nabonaga ko ari ingorane kuri we rwari urupfu nabonaga kuko yarababaraga cyane bikabije byarangiye umwana muryamishije mu rugo nkajya mukarabya aho ari gake gake mpengekereza kugira ngo uburibwe bugabanuke kuri we ngize amahirwe mbona harakize hakira gutyo mbega iyo nguni ihitizamo gutyo hahita higonda nyine inguni isima yamukaraga
isima kuko igufa ryari ryaracitsemo kabiri isima igisima cyo hagana hepfo cyararemeraga kigakaraga rya gufa rikizengurutse noneho mukukimukuraho ubwo igufa uko ryari rimeze nyine uko najyaga nitondera kongera kumubabaza nyine uko namugumishije ahantu hamwe mu cyumba nta musohora nagiye muhanagura bisanzwe gutyo ntari kubaganya ngiye kubona mbona rya gufa ryarongeye ryiteranya ariko rifite inguni nuko byagenze naho nagarukiye kumuvura hanyuma uyu murebyo ubona umubiri we uregeranye cyane arananutse wavuga ko ari umwana utarigiye cyangwa se yishwe n'inzara biterwa n'iki kwicwa n'inzara byo ni muri cyagihe kwa kumara imyaka atavurwa adakoreshwa imyitozo ya yindi naburiye ubushobozi nicyo cyatumye uko umwaka utaha agenda anyunyuka ingingo ze zitabasha kugira zitabasha gukura zagiye zisubira inyuma gake kugeza igihe ameze kuriye ntabwo ntekereza ko mu myaka iri imbere ushobora kuzaza wenda ugasangana none agenda asubira inyuma gake ariko muri iyi myaka itanu ishize imyaka irenze itatu ndi mu gihe mu gahe k'ubushomeri bwo bukomeye butanyoroheye gusa iyo ngira amahoro iyo ntakoze iyo mbega mfite uburyo bwo kuguma mu rugo nkagumana nawe ubu ngubu nta kazi gafatika mfite binsaba kumuva iruhande nkajya gushakisha imibereho rusange nawe arimo noneho bigatuma umwana abona musigiye ntago basha kumugaburira neza kandi kumugaburira bisaba nk'amasaha abiri yo kumwicara iruhande umugaburira usunika ibiryo byoroshye ubisunika noneho na cya kibazo cyo kuba wenda ntabasha kubona indyo ihoraho imeze neza buri gihe nabyo bimubyarira ingaruka uyu mwana ntago abasha ibiryo rusange ibi abantu barya bya buri munsi ibiryo birusange ibiryo by'ibijumba ibiryo bikomeye akawunga umuceri ukunda kumukora cyane mbega bisaba ibiryo byoroshye buri gihe bimeze neza ubasha kugenda umuha buri kanya noneho ba bantu bansigarira inyuma bamuha ibiryo ntago babasha kumuha ibiryo bihagije bararambirwa bakarekera nicyo kibazo akunda guhura nacyo ariko muri iyi minsi mbona asa n'ufite akajisho kubera ko nasaga n'uri hafi ye muri iyi minsi hanyuma ubwo ngubwo ukuntu ameze uku nguku aba hari umuganga waramubonye cyangwa se waramushyiriye akakubwira urwego umwana agezeho cyangwa uburwayi bwe aho bugeze yego hari abaganga namushyiriye yego bavuze ko umwana ashobora bambwira ko umwana yakabaye yitabwaho nibyo ariko kubera ko ubu ibigo by'inaha mu Rwanda ntabwo bibasha kubana n'abana burundu batari kumwe n'ababyeyi aho ngaho niho nagiye mpurira n'ikibazo ikibazo nagiye mpura nacyo nuko ibigo bya hano mu Rwanda ntago byagiye binyemerera ko umwana yavurwa abayo noneho bakansaba ko nzajya njyayo buri munsi mfite ubushobozi bwo kujya njyayo buri munsi umwana bavuga ko agomba kuba mu muryango noneho ubwo bushobozi noneho ibyo bitaro cyangwa se ayo mavuriro akaba ari kure ntago ari hafi ntago agiye ari hafi ubushobozi bwo kujya njyayo nkajyana umwana buri munsi bwagiye bumbera ikibazo byatangiye mu myaka yashize mbasha kubona ibiraka cyangwa se akazi noneho njyewe ntangira gushakisha ikintu nakora kugira ngo umwana ajya kwa muganga kenshi gashoboka anataha mu rugo
birangira birangira umwana birangira umwana mugumishije mu rugo noneho ntangira kujya mu gushaka uburyo kinabona uburyo ubushobozi nishatsemo bwo kuzajya mbasha kumuvuza ntangira kwiga imodoka ndayimenya nkora ibizamini ndatsinda mbona kategori yo mu bwoko bwa B ni icyifuzo nari mfite cyari cy'uko ndamutse mbonye imodoka yo kujya muvana mu rugo buri munsi nkamugeza kwa muganga noneho nkabasha kuyikomezanya akazi numvaga najya ntwara abantu noneho nka taxi voiture ariko ikintu cya mbere kibanza ari ukujya mbanza kugeza umwana kwa muganga ari kumwe n'umuntu bamusiganye bakamuvura noneho nkajya njya kumucyura ndangije akazi uko niko nabyiyumvagamo byari kunshoboka numvaga byashoboka ariko nyuma naje kubura ubushobozi aho naje kubonera urwo ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga nabuze uko nabona iyo modoka kugira ngo umwana njye mbasha kumuvuza umunsi ku munsi nkomeze kumukorera imyitozo ngororangingo bituma naho numva ko nyine nkwami aho ngaho akomeza gusubira inyuma hanyuma umuganga waba waramubonye ubu ngubu ukuntu ameze biragaragara ko arembye yakubwiye ko hari icyizere gihari ko yakongera akamera neza yambwiye ko hari icyizere gihari cy'uko yamera neza yego bitari ijana ku ijana kubera ko ikibazo kiri mu bwonko ntago byoroshye kugikemura ariko ibigendanye na zirangingo ze bambwiye ko byashoboka ko hari icyo byatanga akaba yarambuka amaboko n'amaguru neza akaguruka yego kubera ko hariho umwana nzi wari ufite ikibazo kijya kumera nk'icye ariko uwanjye arembye kuruta uwo nguwo uwo mwana yavuriwe hanze mu gihugu cy'Ubuhinde ku buryo se wabo w'umwana wanjye yaje kubikurikirana se wabo na Ivani yarabikurikiranye bamubwira ko byashoboka ko hari umusaruro byatanga ikibazo cyaje kubamo nuko bamubwiye amafaranga menshi ashoboka uwo mwana bamuvuje $20,000 by'amadolari mu gihe cy'amezi ajya kuba atandatu ariko we bari bavuze ko bamuvura mu gihe kingana n'umwaka noneho bakareba icyo bitanze byaba ngombwa wenda bakamwongera igihe ariko babanje kugerageza nko mu gihe cy'umwaka hanyuma baza kumuca $30,000 by'amadolari iyo 30 mu gihe cy'umwaka hari icyo bavuga se ko nibura mu mwaka yabagezeho nibura gifatika yego nko kuba yabasha kugenda no kwicara no gukoresha ingingo ze hanyuma umwana yamugaye kuriya bitewe n'uburyo yavutsemo ese ibitaro yavukiyemo cyangwa se babigizemo uruhare baba babizi ko umwana ameze gutya kubera izo ngaruka ntago bigeze babimenya nta nubwo mugeze mubikurikira wenda mugiye kubabaza cyangwa se mubereke ibyo uko byagenze icyo gihe tuva i Kanombe ku kigo kuri ibyo bitaro yavukiyeho tukajya Ruwa Faisari twagiyeyo nta bwishingizi dufite ari ukwivuza kwiyishyurira 100% noneho icyo gihe byadutwaye miliyoni yose mu minsi 12 ubushobozi twari dufite icyo gihe bwararangiye turanikopesha noneho bituma dusohotse mu bitaro rwa Faisari baratubwiye bati mureke tubafashe tubandikire urwandiko rwo kugira ngo mukurikirane ivuriro ryababyaje bati kubera ko uyu mwana ashobora kuzagira
ingaruka mu gihe cye kiri imbere. Noneho twebwe ntago twabashije kubyumva neza kuko twari tugeze mu gihe cyo kuba twari twinjiye mu bukene bukabije no kuba tudafite ayo mafaranga yo kujya twiruka tugenda tujya kuregana n'iki. Noneho umwana twabonaga ari muzima ntago kuko twari tuzi ko ubundi umwana yavuye mu rupfu yari yapfuye. Twabonaga yakize umwana yasaga neza n'iki, ariko abaganga bo babitubwiraga bo babizi twebwe ntitwabimenya. Baratubwira ngo baragira ngo tujye kurega abatubyaje. Twebwe ntago twahise twumva ko kurega ari wo muti. Twaravuze tuti naho barakoze, turavuga tuti umwana Imana yamukijije. Nuko byarangiye aho ngaho. Ntago twabashe kongera kujya gukurikirana ibitaro byatubyaje. Hanyuma wenda kangaruke mu muryango mugari ndetse n'uwanyu, umwana wanyu abamubonye bona bamwakira gute uburwayi bwe? Abamubonye ni ibintu birenze kubyumva. Umubonye umwumva bitandukanye no kumubona. Uramubona nyine, abaje kumureba baramubona bakumva babuze ikindi kintu barenzaho. Babona ko ari ibintu bikabije ntago babasha kubyakira. Hanyuma mubona iherezo ry'uburwayi bwa Ivan kuri ubu ngubu nk'umuryango, iyo mubiganira wenda mubona iherezo riri? Iherezo ry'uburwayi cyangwa se iki muteganya kuba mwamukorera? Iherezo ry'uburwayi bwe muri make ntago twebwe ubwacu ntago twumva ko hari icyo twabasha gukora, kuko umuryango usanga ko ntago bifashije ku buryo bakanteye iyo nkunga yo kugira ngo mbashe kugeza umwana ahagomba kumufasha kugira icyo bamufasha, ariko ubushobozi bukabura. Nicyo kintu batekereza ariko nta bushobozi bagiye babona. Hanyuma kuri ubu Ivan watubwiye ko kurya bigoye, ubundi bya biryo wavugaga abasha gushobora ni ibihe? Niba adashobora umuceri, niba adashobora ibijumba, ibiryo ashobora ni ibihe? Ibiryo ashobora ni ibiryo mbega nk'isosi ihoraho, uturyo twiza duhoraho, guhorana ayo mata, guhorana ako kagati. Umugati ni wo tubasha kunombera mu mata cyangwa se mu cyayi cyangwa mu gikoma, tukamuha ukabasha kumugaburira neza. Mbega bisaba bya biryo bihoraho byiza bitari nk'ibi bisanzwe by'abantu bakuru. Mbega ibiryo by'abana buri gihe biba bihenze, ntago biba kubibona ntago biba byoroshye. Ibiryo by'umwana buri gihe bigomba kuba ari ibiryo byiza buri gihe. Muri wowe wumva cyangwa ufite icyizere kingana gute ko umwana azamera neza? Icyizere ndagifite, ndagihorana, kubera ko niwe muhungu wanjye, niyo mfura yanjye. Noneho ni nawe muhungu mfite wenyine, abandi bashiki be bamukurikiye ni babiri. Nta bandi bana numva nteganya kubyara ko ngize imyaka 42. Numva ari abo ngabo. Ubwo rero buri gihe mpora numva mpangayitse, ntifuza ko umwana wanjye yarwara n'ibicurane. Ntago mba mbyifuza, ndarwara niyo ndi mu nzira, ndi mu gihe cyo kumwibuka. Hari igihe mara runaka numva nikarumye nta kibazo, ariko habaho igihe cyo kumutekereza numva binjyanye ahandi hantu. Numva ko buri gihe agomba kuba ngomba kumubonana ubuzima bwiza. Iyo ababaye ndabibona, yakwishima nkabibona. Hari ubwo yicara mukabona yishimye, mukabona yanezerewe? Yego, iyo mpingutse mu cyumba aryamyemo wenda ntahiriwe, araseka nkabona ndebye neza, nkamuhereza akaboko nkabona arankinishije.
hanyuma narwumva nkeneye kuva muri icyo cyumba ngo njye ahandi nasohoka agahita aturika akarira nagaruka agaceceka nicyo kintu mbona kuri we hanyuma mubasha kubwirwa n'iki ko Ivan akeneye ikintu runaka ashonje ashaka kwihagarika mubibwirwa n'iki iyo ashonje amera nk'uri gutaka ariko ntago aba ari kurira amera nk'uri gutaka ukuntu iryo jwi ukarimenya ko akeneye ikintu noneho bitewe n'amasaha umuherukiraho ukaza kumureba akenera guhindukizwa akenera mbega hari uburyo ahindura imvugo niyo yakoze umwanda mutoya cyangwa se munini nabwo hari ibimenyetso hari uburyo avugamo ukumva ko akeneye kuza kumureba none uyuje kumureba uhera kuri buri kimwe ureba niba afite inzara ukareba niba afite inyota ukareba niba yakoze ibyo ngibyo noneho ukabimukorera iyo umaze kubimukorera uhita ubona ko yishimye uhita ubona ko afashijwe ukabona isura ihindutse neza ukabona arishimye agaseka ukamenya ko ari byo yari akeneye nibwo buryo tugira Shuti za Freemax TV nkuko mwakomeje kubikurikira turi kuganira na mama Ivani inyirahe Ivani yabunga mubonye ni umwana w'imyaka 13 ariko umurebye ushobora gukeka ko afite iri munsi iyo ngiyo bitewe n'uburwayi nyine yanyuzemo nkuko mama we yakomeje kubidusobanurira uburwayi nyine bwaturutse ku buryo yavutsemo uburyo bugoranye cyane ibintu byo byakomeje kumugeraho ingaruka kugeza uyu munsi aho anarembye cyane bitewe n'uko umubyeyi we yakomeje kugenda abura ubushobozi bwo gukomeza kumwitaho kandi kuko birumvikana imyaka 13 umuntu arwaje umuntu ibitaro bya buri munsi birumvikana ko ubwo bushobozi buhenze cyane mama tugana ku musozo wenda w'iki kiganiro n'iki wabwira abadukurikiye muri aka kanya urakoze icyo nabwira abari kutwumva nuko bagira umutima wo gufasha bakamfasha kugira ngo ubuzima bw'uriya mwana bukomeze kubaho kuko ushobora kumureba gutyo ukagira ngo azapfa mu kwezi gutaha ariko burya ashobora no kumara indi myaka 30 kandi iyi myaka 13 mumaranye mbega Imana itaramukuramo umwuka ndacyari nawe ni ibintu bigoye rero kugeza iyi saha ntago mbona ko hari ibindi birakanafata muri kino gihe kiri imbere byo kujya musiga ageze ahantu noneho ntabasha kumusigira umuntu uwo ari we wese ntago byoroshye nifuza kuba aramutse abashe kujya muri iryo vuriro ryo hanze kubera ko mu Rwanda nta bushobozi amavuriro nk'ayo ngayo inaha ntago ahari ni iryo vuriro riri hanze nubwo bitoroshye ntago nge nabyishoboza byava ku bantu bakunda gufasha bafite umutima wo gufasha bakantera inkunga nkabasha kugeza umwana muri ibyo bitaro kugira ngo niba muri ya myaka 30 isigaye mu gihe ntazi Imana izamukurira mu mubiri azabashe kubona nzabashe mbega bamfashe mumfashe abantu bamfashe kugira gute kumusunika kuzageza kuri cya gihe Imana yateganyije noneho abashije no kuvurwa agakira byambera byiza ariko hagataho ngaho biragoye ubuzima biragoye mbega ku cyifuzo cyanjye biragoye bigoye umuryango wose muri rusange nkeneye kuva nabona uburyo bwo gufasha bashiki be kugira ngo bashe gukomeza kwiga nkeneye kuba umuryango wakomeza kubaho ariko n'uwo mwana ari hagati muri twebwe adafite ikibazo urakoze cyane hanyuma tugana ku musozo ndagira ngo ngushimire uko umwana akomeje kumwitaho muri iyi myaka yose ishize niki wabwira ababyeyi batererana abana babo rimwe na rimwe abana babo ari nabazima
ndetse n'abashobora kubona abana babo bafite ibibazo nk'ibi ngibi by'uburwayi butazakira cyangwa se bugoye kuba bwavurwa busaba ubushobozi bwinshi bakabatererana, n'iki wababwira? Icyo nababwira ni uko iyo Imana iguhaye, ikiguhaye cyose ugomba kucyakira kandi ukacyihanganira. Hari ababyeyi benshi, hari abana benshi bajugunywa munsi y'imihanda, bakajugunywa mu biraro cyangwa se bagashyirwa mu byumba bakabicisha inzara, mbega ntibabyihanganire kuzabamarana imyaka myinshi, noneho bagashyira mu byumba bagahisha kugeza bavuyemo umwuka bakabashyingura. Nagiye menye numva amakuru y'abantu benshi bagiye babikora kugira ngo nyine uwo mwana abavire mu nzira, ariko icyo kintu ntabwo ari cyiza. Uriya muntu ni umuntu nk'abandi, iyo utarava mu mubiri uba ugomba kubaho nyine ugahabwa agaciro nk'ikiremwa muntu nk'uko nawe uriho. Kubera ko umwana ntago ari buba warabyiteye, biba byaraje gutyo nyine bikaba impanuka imeze gutyo. Urakoze cyane. Hanyuma tugana ku musozo, watanga uburyo nk'umuntu ushobora kugukenera, kukuganiriza, kugukomeza cyangwa se no kukunganira yabasha kukubonaho? Nkoresha nimero igendanwa ya MTN 07783692416 16 niyo nimero nkoresha. Uwagushaka yayikubona, uwanshaka wese yayimbonaho. Ntabasha kuvuga, ariko yagize icyo akenera bitewe n'uburyo ababyeyi be babimenyereye bahita babasha kumenya icyo akeneye, bivuze ko nyine ari ukurira cyangwa se agataka icyo gihe bitewe n'aho amasaha ageze, ndetse bitewe n'uko umwana bamumenyereje ababyeyi bahita bamenya ngo akeneye iki bakakimuhereza. Shuti za Afrimax TV, nk'uko mwakomeje kubikurikira, twaganiraga rero n'umubyeyi wa Ivani aho twagarukaga nyine ku burwayi umwana yagize biturutse ku buryo yavutsemo. Tubashimira mwese mubana natwe umunsi kundi, kandi mugakurikira n'ibiganiro tubategurira nkomeza kubarekera gukomeza kubana na Afrimax TV, tugakomezanya kano kazi kenshi kandi gakomeye. Munakora subscribe kuba batarabikora. Mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur.